și mie. Uturere twawe mere y'inyaruguru, inyaruguru ku gicumbi cy'umuco, inyaruguru ku ntebe y'abasizi, inyaruguru mu bisini bisiza, inyaruguru ku misozi n'imigezi. Nyaruguru indashyikirwa intego no kudateranya intore z'urushi ntambwe mu guteza u Rwanda imbere. Inyaruguru indashyirwa zambaye kirezi kandi zizi ko kera gukorera ku mihigo bibaye umuco. Kwimakaza umuco w'isuku n'isukura, umutekano n'imirire myiza buri wese yabigizemo intego, maze umuturage aza kwisonga mu kubigeraho, cyane ko byinshi bitagomba ingengo y'imari ahubwo bisaba ubushake n'uruhare rwa buri wese. Ibyo twakoresheje nta wundi uretse gukoresha amaboko y'abaturage bacu ndetse n'abafatanyabikorwa mpereye ku mikoranire yacu n'abaturage, kuko isuku ari gahunda tugomba gushyira imbere. Isuku n'isoko y'ubuzima twese turabizi, kandi umuntu ufite isuku ni naho duhera turwanya izo ndwara zituruka ku mirire mibi, cyane cyane mu bana no mu miryango yacu. Mu bafatanyabikorwa rero twakoranye n'urwego rwa polisi y'igihugu, dufatanya n'abandi bafatanyabikorwa tuba dufite hano mu karere kacu. Mu bikorwa by'isuku rero twibanze mu gusukura aho duhurira turi abantu benshi, mu masoko, muri gare, ku centre z'ubucuruzi, mu ngo z'iwacu, ndetse tugenda tunategura ibikorwa by'ubwiza ku mihanda yacu, kuko tunishimira ko dufite n'umuhanda wa kaburimbo uhurirwaho n'abantu benshi. Uwo muhanda rero tukawitaho tuwushyiraho ubwiza, dutera indabo, imikindo, kuko ni bimwe mu bimera bigaragaza ubwiza bw'ahantu. Ukwezi kwahari ibikorwa bya Polisi y'u Rwanda gusize Nyaruguru igaragaza ubudasa. Muri santere z'ubucuruzi zose za Nyaruguru hashyizweho puberi 48 ndetse hatangwa n'ibiganiro ku mikoreshereze yazo, higishwa uko havangurwa imyanda ibora n'itabora. Hacukuwe ingarani rusange nshya 14 zo muri santere z'ubucuruzi, havuguruwe ingarani 16 mu masoko ari mu karere ka Nyaruguru. Hakoze isuku hashyirwa amapave muri santere z'ubucuruzi za Kibeho, Munini na Ndago, ndetse haterwa n'imikindo 380. Habumbwe amavaze ashyirwamo indabo ku nyubako za Leta ndetse no muri santere z'ubucuruzi, kandi igikorwa kiracyakomeje mu rwego rwo gusukura umujyi n'umuhanda wa kaburimbo. Kilometero 32 z'umuhanda wa kaburimbo zatewe indabo z'umutako n'imikindo n'ibindi biti birinda umwanda kandi bifata umuhanda. Hakozwe ubukangurambaga bwo gukaraba intoki, cyane cyane ahurira abantu benshi cyangwa se abavuye mu bwiherero. Ubu hose mu midugudu bazi ubwiza bwo kwirinda indwara ziterwa n'umwanda. Ahahurira abantu benshi havugururwa ubukarabiro busaga 116. Ubuzima bwiza kuri twese. Isuku ni isoko y'ubuzima. Tukarabe amazi meza n'isabune. Mu by'ukuri twakoze ibikorwa byinshi, twagiye dukurura uretse imirimo y'amasuku irimo gusukura inzu, kuzikurungira, kubaka ubwiherero ndetse no gusakara ingarani aho zitari ziri, kongera gukora ibikorwa by'isuku bijyananye n'udutara two gushyiraho amasahane. Mu by'ukuri kwimakaza isuku aho dutuye no ku mibiri yacu no ku bana bacu, hanyuma kandi no mu bindi bikorwa twagiye dukora byinshi uko bigaragara nk'ibifite impinduka. Ibifite impinduka no gusukura aho tubaye. Ikibazo cy'indwara ziterwa n'imirire mibi ntacyo dufite. Abana bacu bari kugenda bajya mu mikurire myiza. Aho niho twari twashyize imbaraga, ko twabonaga ko turi kuhangirikiriza ibibondo byacu. Abana bigiye gukaraba intoki igihe cyose bikenewe, cyane bagiye kurya n'igihe bavuye mu bwiherero. Ibi byanakozwe kandi no ku bana bari mu marerero hirya no hino mu ngo ndetse no mu mashuri. Mbere twazaga hano ukabura uko uhaha kubera umwana, ariko ubu ngubu turaza bakadufata umwana, abana bakabafata neza, bakabuhagira, bakabagaburira, bakabaheka, ukamufata nimugoroba utaha nta kibazo gihari. Mu rwego rwo guca burundu imirire mibi, hakozwe ubukangurambaga butandukanye mu midugudu, hibandwa cyane kuri porogaramu zashyizweho zirimo gupima abana buri kwezi bakamenya uko bahagaze, gutanga amata, gutanga shisha kibondo, gukora ubukangurambaga abana bakitabira amarerero, kwitabira igikoni cy'umudugudu, kubasura kenshi bakagirwa inama, buri mujyanama w'ubuzima akagira abana akurikirana
kandi akabatangira raporo abana bakaza ababyeyi bakaza tukabira uko bakora bateka indyo yuzuye abana bakagaburirwa bagahabwa igikoma bagahabwa ibiryo n'ababyeyi bakabona ro gutegura indyo yuzuye mu kugwanya rya gwingira twubatse uturima tw'igikoni tujyamo 205 kugeza ubu ngubu kuva iyo kampeni yatangira twiyongera kutundi twawe dufite twubatse ubwihero 171 muri ya gahunda yo kugira ubwiherero bwiza twagira ngo bunoge bwari bumeze nabi twagira ngo bunoge kandi bugire we bubereye umunyarwanda wese muri ya kampeni isuku no gushikariza abaturage kugira isuku umuco kubona ko wa mwana mu kagari tubonye ko afite ikibazo tumushyira nabo barijya n'abana bose tugahuriza mu tugari tugize umurenge tukabishyira ku kibaho cy'umurenge umurenge ukareba se babana bafite bya bibazo nibihe bibasha gukemuka cyangwa nibihe bidakemuka ibikemuka tukabikemurira mu murenge ibidakemuka bikazamuka bikagera ku karere akarere kagahuza imirenge yose babona bya bibazo bitari bushobora gukemuka nabyo bikazamuka bikabijya mu ntara niko iki gikorwa kigenda gikorwa hubatswe imirima y'igikoni mu marerero yose ngo abana bazajya babona imboga zibarinda imirire mibi ingo zose zakozwe mu bukangurambaga mu kubungabunga ubwiherero no kubukoresha neza uyu munsi huzuye ubwiherero 2282 muri uyu mwaka wose by'umwihariko muri uku kwezi k'ubukangurambaga ingo 442 zujuje ubwiherero bumeze neza hagamijwe kunoza isuku yabwo igikorwa kiracyakomeje mu miganda y'isuku hirya no hino mu karere ka Nyaruguru haruye imihanda mito ingana kilometero 24 muri uku kwezi hitabiriwe ibitondo by'isuku mu midugudu yose bibanda kuduhanda tujya mu ngo n'imigenderano muri centre z'ubucuruzi ndetse no mu bikorwa bya Human Security Issues aho buri wese azinduka kare nyuma y'ibikorwa hakaba inama zo mu mudugudu zibanda cyane ku kwirinda umwanda no kongera isuku aho abantu benshi tumwe turahaharura neza rana nubwo mudusanga mu kazi rana turakeye rwose turizihiwe tubona gasabune tugakaraba tukamesa ubwo rero isuku dutema ibihuru nk'aha ku muhanda ntiturware malariya kandi no ku mubiri turakaraba tugacya ni amavunja ntanda n'abana bacu bari mu ishuri nta kibazo muri uku kwezi kandi kwari ibikorwa bya polisi y'u Rwanda umutekano waje ku isonga maze hashimangirwa ibikorwa bya gahunda y'amarondo n'ubugenzuzi bwayo bw'umwuga ibi kandi byanajyaniranye no gukomeza gushishikariza abaturage gahunda z'umutekano mu muhanda aho gahunda yagera y'amahoro yakomeza gushyirwamo imbaraga maze abashoferi abagenzi n'abandi bose bakoresha umuhanda bahabwa amabwiriza yo kugira ngo tubungabunge umutekano mu muhanda hubatswe utuzu abagenzi bategera mu imodoka kugira ngo abagenzi barindwe izuba muri uku kwezi kandi abaturage batishoboye batagiragaho baba nabo batekerejweho maze hubakwa inzu ebyiri ku batishoboye uyu munsi barashima ibyiza bagejejweho ashimira Paul Kagame abakenara bareba icyahundi ntaho kijya igihe kigeze kiraza kikajya aho ngaho murakoze bwiza ni umubyeyi ubuyobozi bwiza ni umubyeyi turumvikana uraza umuntu gukura ahantu wanyagirwaga wavirwaga urara udatekanye utekereza ko niba bwije butari buke ariko akavuga ngo tuzure umwana w'igihugu uri mu gihugu cyiza gifite politiki nziza gifite imiyoborere myiza igihugu aho umuturage ariwe shingiro ry'ibikorwa byose ibi ni ibintu dukwiye gusigasira Abanyarwanda burampagije ukongeraho izina wiswe n'ababyeyi n'iryo wabatijwe ukabona ibyiza byose bikomoka ku gihugu murakoze rero mwarakoze abatanze umuganda kuri iyi nzu polisi y'igihugu ubutumwa bugere kuri IGP nakoze cyane uretse ibi kandi muri kuri kwezi kwari ibikorwa bya polisi y'u Rwanda hatanzwe imirasire 278 mu mirenge ya Kibeho Mata Ruramba na Busanze mu rwego rwo kuvana abaturage mu kizima kugira ngo nabo bagire urumuri mu kugera ku ntego akarere ka Nyaruguru muri uku kwezi kwari ibikorwa bya polisi twakoresheje uburyo bwihariye buzwi nk'udushya home grown solutions hari udushya twinshi n'ubundi dusanzwe dukoresha hari gahunda ya kibuka irembo ni gahunda yo kugira ngo umuntu ave mu rugo arebye iwe uko hasa hari gahunda yo kuvuga ngo dore iwanjye hameze gute kuko uburyo waharatira uwo ari we wese hari gahunda muri rusenge bise ngo ni ukuboko kw'iburyo aho umuntu byumva neza afasha nk'uwo twakwita ko ari mu ruhande rw'ukuboko kw'ibumoso utabyumva neza ni nko kuzamurana kugira ngo twese tugende mu isuku tuzakomeza gukoresha utwo dushya
mu kurwanya imirire mibi ndetse n'iryo gwingira aho usanga abaturage ba bare ibikorwa bagezeho hari aho dufite udushya twitwa ngo inkoko ya mama igira iry'umwana ni kigaragaza ko umwana agomba kwitabwaho akarya iyo magi naho ababyeyi bakomeza bakorora inkoko ariko bakamenya ko umwana agomba kwitabwaho hari udushya twatera imbere umwana ngo umwana mwitayeho niwe Rwanda rw'ejo ruzaza kuko ni ikintu twese dusobanukiweho ndetse tunashyiraho agashya ko kugira ngo umuntu ugiye ku irondo n'iki kimuranga icyo twise inkoni y'irondo aho ngewe ndi ku irondo mfite iyo nkoni ushobora kuntandukanya n'undi wese muhuye ushobora gukekamo umugizi wa nabi wabaje guhungabanya abari kuri uwo mutekano akandi gashya kagaragaje ubudasa mu karere ka Nyaruguru ni singombwa ingengo y'imari aho abaturage basabwa kugira uruhare mu bibakorerwa bidasaba ingengo y'imari mu kwiyubakira imirima y'ibikoni isuku kujyana abana mu marerero n'ibindi intambwe itewe irashimishije intego ni ukuguma mu ngamba ngo ibyagezweho bibe isoko y'ibindi birenzeho nubwo turi mu marushanwa rero ariko tujyana tugiye n'amahirwe tubigiye bita tugira isuku ndetse n'imigenderanire yo ahantu dutuye n'ibikorwa dukora nabyo tujye tubikora ahantu hatuje kandi hatunganye mu by'ukuri turishimira intambwe tugezeho kandi n'ahanini icyo bidufasha ni mu minsi mu mugihe kiri imbere kuko abaturage bagiye guhita bafatiraho bajya babikora mu buzima bwabo bwa buri munsi ngendeye ku bikorwa twakoze hirya no hino mu murenge tugomba kuba abambere aho ibihembo rwose bigomba kuba ibyacu turashimira abaturage b'akarere ka Nyaruguru ni indashyikirwa n'ubundi nicyo kibuho cyacu ni indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru turashimira kandi polisi y'igihugu yadufashije mu bukangurambaga bw'umutekano n'isuku twafatanyije ubukangurambaga bwinshi turashimira n'abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru dusanzwe dufatanya mu bikorwa by'isuku ndetse tukanashimira n'abayobozi bagiye badufasha mu buryo butandukanye cyane cyane aho mu nzego z'ibanze indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza Nyaruguru, Nyaruguru, uri indashyikirwa